Mana, umva nkubwire, ejo bundi naryamanye n'umusore, urumva? Ariko Mana, yaranyemeje mu buzima. Ndavuga ute se ibi bintu bibaho? Mana, yaranyemeje nyine, ndumirwa tu. Uwo mutipe se twari duhuriye mu nzira, ntabwo ari umuntu twari dusanzwe tuziranye pe. Reka reka, ni umuntu twari duhuriye mu nzira, umva? Ubundi bibaho njye ntabwo njya mpfa guhura n'umutipe gutya ngo nshyukwe ngo mve mu byanjye. Reka reka, ariko ejo bundi nahuye n'umusore turi mu modoka, umva, arancyukwisha wa muntu we, arancyukwisha. Ndavuga uti ni ibiki bimbayeho noneho ndabigira nte, urumva? Oya, ariko impamvu nyine kubera yuko umugabo wanjye nyine yarwaye. Mani, ntabwo nyine gishobora kurongora tu, iyi ntabwo gishobora kurongora. Ubwo yarambajije niba nzabyihanganira nkabana n'umugabo utandongora, mubwira yuko twasezeranye ko tuzabana mu bibi no mu byiza. Ndavuga uti utagishoboye kurongora ntabwo nahita nkwanga ngo kubera icyo kintu, nzabyihanganira, urumva? Mani, nari nihanganye imyaka yari ibaye itatu ntarongera gusambana, naherukaga kurongorwa n'umugabo wanjye. Man, imyaka yari ibaye itatu ntarongera gusambana pe, ubyumve nk'ukuri. Ndeba filime, ndeba zino z'abantu basambana, yego nkumva ndabishatse gake, ariko bikarangiriraho ntibiba ari ibintu birebire. Ariko ejo bundi nahuye n'umusore mu modoka wa muntu we, baba we, mwiza. Man, yarancyukwishije no kujya mu kazi birananira, umva, birananira. Ndavuga uti Mana, umbabarire, isezerano nahaye umugabo wanjye ngiye kurireka, ngiye kuri umva rwose ngiye kurihemukira, ariko umushyukwe noneho uranyishe. Uwo musore twari twahuriye muri base, urumva? Kino cyane uzi kino kigenda agiye bakita gute, cyakayora gitwara abantu benshi, urumva? N'ejo bundi ngiye i Remera, ariko ubwo hari mu gitondo nyine nari nazindutse nateze za bisi za mu gitondo. Oya sha, kuva igihe cyose maze nanose ndabona umushoferi wo kuntwara, kandi urabizi kuva babona ko ndwara nyine umutima bambujije kongera gutwara imodoka, ubu ndagenda nkakozaho ikarita rwose. Ubwo rero ejo bundi mu gitondo narabyutse nanakererewe, nanakererewe pe, ndagenda njya muri bisi nkozaho agakarita ndihagararira. Nasanze imyanya yo kwicaramo nyine yari yashize, noneho mu guhagarara Mani, bakomeza kudupakira, baguma kudupakira. Nyuma sinzi ukuntu twamajije kuzura, imodoka irahaguruka igeze imbere, niho nahuriye n'uwo musore. Hari undi musore Mani nyine wari wambaye imyenda isanzwe, yarambaye ishati y'umukara, ipantaro y'umukara, ubona nyine usa nkaho ataba ari umuntu utega bisi pe, nahoraga njye asa nk'umuntu uri VIP w'umukire. Twaragiye, tugeze ku yindi arete irahagarara, uwo musore arinjira, uwo nguwo byarangiye turyamanye, arinjira. Ubwo mu kwinjira abura aho ahagarara, akomeza kuza yigira inyuma, birangira yisosetse hehe inyuma yanjye. Imana, turi kubyigana, twari benshi ibaba we, twari benshi. Shoferi yari yadupakiye, na urabizi abantu ba mu gitondo ukuntu aba ari benshi. Twaragiye rero, birangira uwo mutipe ahagaze inyuma yanjye, urumva? Umutipe uri guhumura, we yari isize akadeodora, numva ari guhumura nyine, numva ameze neza, ariko sinabitindaho. Icyo gihe nari ntaramushyukirwa, nari ntaramugira crush nyine, byari biraho, urumva? Mani, turi kubyigana, wumve ngo ikibuno cyanjye cyari gifatanye neza, umva, naho ibintu bye bitereye, kubera ibyo twari twegeranye dufatanye n'uwo imbere yanjye, ubwo niko ari kunsunika, yansunika nkigira inyuma nkagwa kuri wa muhungu. Sasa reka bisi ahaguruke, komeza igende. Noneho rutipe, niba ari uko wenda yari ari kugenda abona amabuno yanjye ari kumukoraho, yaje gushyukwa, urumva? Yaje gushyukwa, sinzi ukuntu nari mpagaze ngiye kumva, numva kabanda y'umuhungu itangiye kunjomba mu mabuno. Ndavuga se ni cya kiboro cy'umukandara, ni ibintu ni igihirumba kiri kumbyiga mu matako, ikinkora mu mabuno. Ubwo inkoresho y'umuhungu yakomeje kugenda ihagarara, ikomeza kugenda ihagarara, igeze irashyukwa neza, noneho ndabyumva neza ko ari igitsina cye cyahagaze. Erotipe yaje gushyukwa, urumva? Ari kumanuka ukuntu twari dufatanye,
twabaga twegeranye umvize ikayora zadukorera ibara twari dufatanye bya hatari. Umuhungu rero nari nambaye mane nambaye agakora koroshye pe koroshye ku buryo ubanza yarankoraga akumva ndi kunyerera. Umuhungu rero yaje gushyukwa, mane arashyukwa bya nyabyo irahagarara gutya nk'igiti. Noneho sasa twazajya tunoze shoferi azajya asa nk'ufashe feri. Mane hari aho twageze nimba yari agiye kugonga akavatiri ahita afata feri byihuse. Mane umuhungu kwa kunyerera duhita tugwirirana, yaransunitse inkoresho y'irinjira iragenda ihagama hagati y'amatako yanjye iturutse inyuma, ihagama hagati y'amatako yanjye gutya njyewe ubwanjye ndabyumva ko nyifatiyemo. Ndabasa uyu muhungu ufite inkoresho iri kugera ahangaha afite igitsina kireshya gite? Ndabyumva ko yashyukwa ariko ndijijisha nanjye ndamwihora nigira nkaho ntari kumwumva. Ariko noneho ahantu byaje kubera bibi, niba ari uko nari nabyumvise ko yashyukwe agiye kumva numva nanjye ukuntu mu mubiri ibintu bitangiye kuzamba. Iyi numva nanjye ukuntu nyine imisonga itangiye kumfata, numva ntangiye gushyukwa, ibintu bike bitangiye kumbaho. None iyo nanjye gushyukwa nkunda kuzana nyine icyokere bina no mu biganza mu ntoki, nagiye kumva numva ntangiye gututubikana ahantu hose. Ndavuga se nanjye nagiye gushyukwa nonaha. Umutipe noneho azajya afata feri agacumita hagati y'amatako, mane natangiye kugenda nigize inyuma ngira ngo nyumve yari afite ikintu bita inkoresho wa muntu we. Mba nanjye nageze aho numva biraryoshye kuyumva iri kunkoraho. Hari hashize igihe kinini numva igitsina cy'umugabo cyashyokwe, urumva nari maze imyaka itatu naryamana n'umugabo wanjye kandi rwose pe narabyakiriye ntacyo byari bintwaye. Ariko inkoresho y'uwo muhungu kuva yamfata gutya mu matako bafashe feri nkayumva nkayikandiramo, mane naravuze uti noneho ndashize ndabigirane ndabigenza ni nk'uko agira Imana. Ubwo umutipe twarakomeje turagenda noneho uzi ibintu yaje gukora, yaje gutangira gusa nk'uri kwikinisha. Kuko nagiye kumva umuhungu atangiye kujya yigira imbere nk'urimo kurongora yigira imbere, ariko unkozaho urwo rupipi rwe akomeza kujya arunkozaho ameze nk'umuntu urimo kwikinisha, ntumbaze nawe ubanza zari zamwakiye akagenda yigiza imbere nk'umuntu uri kurongora ndongora. Ndabyumva noneho ubwo twarakomeje tugeze imbere mane, ariko nimubwiye ngo nari mfite umushyuka wanyishe pe. Tugeze imbere naburaga njye indi arete ngo mveho, ariko narebye umushyukwe mfite ndaho ngaho ndavuga utumva singiye gusara, ngiye kuvira mwangaho uyu muhungu ndi inyuma, ndumva dukomeje kugendana n'akazi ntagashobora. Hari igihe mara umuntu ashyukwa nyine bikarangira nawe gushyukishije nta mutu yabyo wari ufite. Umutipe agitangira gukora ibyo bintu nk'aho ari kwikinisha nyine ahigize imbere yisunika yisunika, numvise ntangiye gushyukwa pe. Ndavuga uti ibi bintu ntago bibaho, ibi ntago bibaho. Ubwo twageze imbere nari buviremo kuri arete yindi ariko yari akirimo urugendo, ndavuga uti rero ngiye kuviramo hano. Bahagaze bamwe basohotse nanjye mpita nsohoka, ariko mve ngo nigiye imbere gutya ngira ngo nake inzira inkoresho y'ineza nyumva iri gusosoka mane mu matako yanjye, kuko numvaga ariko nyikinishirizaho mpita nsohoka. Ndavuga utandi ndahagenda n'amaguru nubwo nakererewe nkore siporo, uyu mushyukwe ntabwo nabakirirwa. Sibwo nasohotse mane, noneho nsohotse umuhungu ntumbaza aho yaciye, nagiye kubona mbona nawe arasohotse. Ndavuga uti ni ibiki, twese tuba dusohotse muri bisi, urumva anzi inyuma mbona ari kuza mu cyerekezo ndi kugendamo. Ndavuga se mpagarare musuhuze, nkumva nahindukira nka nareba basi nkongera nkitegereza n'uko asa. Ariko ndavuga uti mpindukiye yahita abona ko nanjye namukunze, reka nihagarare nk'umugore ufite umugabo ugira uko ugenda buriya n'ukuntu umuntu akugusha ariko ukibuka yuko ufite urugo ukagira uko ugenda. Naravuze uti sitaba ari na gato umwe bantumyeho reka ni no kumutekerezaho. Ariko umva nkubwire wumvishe inkoresho ye uburyo yareshya gubanzana na boxer yambaye, kuko mane yarashyukwaga gutya ikaza ikaba ndende ikanyinjira mu matako. Ngabibaze igitsina cyaturutse inyuma duhagaze muri bisi kigahinguka mu matako imbere. Kuko tuba dufatanye rero nyine nawe bari kumubyiga yahitaga profitiramo akagenda yigize imbere yigize imbere. Ubwo umuhungu yaje yihuta aba aransuhuje arambwira uti kirere bite? Ndahindukira ndamubwira Claire ahita ambwira ngo ngo sorry ngo siko ngo nari nkuri inyuma nzi yo kuri Claire.
Utine navuze ngo ndakuvugisha nitugera hanze tuvuye mu kavuyo utumve ngo mvuyemo nta nubwo ari hano mviramo utumbabarire ko kwibeshyaho gusa muteye kimwe murasa umva muteye kimwe bya hatari ubwo nanjye nahise nishyanutse umutipe yageze imbere agiseka ndavogoteye ku mana yanjye afite mu kanwa h'umukara afite iminwa minini aseka neza mba nahise ndoba bimwe nari navuga ngo naye ndimo ndavuga ngo mwirengagize byahise birangiriraho nanjye mba ndishyanukije rero mba ndamujute se kirere ni uwahe arambwira ati kirere ni umu ex wanjye twaje guhurana gusa tuburana nari nkimukunda namubura neza nabonaga ari we muteye kimwe afite ikibuno kinini nk'icyawe nabonaga ari wowe pe uti gusa umbabarire ubwo nahise mubwira uti ariko nta kibazo inshuti iva ku nzira ntabwo wamenya n'ejo twakongera tugahura ni uko twahanye nimero yahise ambwira uti mpa nimero noneho tujye tuvugana pe usa nk'umu ex wanjye byahatari umutipe amatelefone nshyiramo nimero zanjye ariko mana we arimo guhumura ariko guhumura neza yambaye neza ariko narunguruse ku ipantaro mbona yakabanda ntayigihari niba yarahisigwa niba yarahise yikenyerera ku mukandara ntago mbizi namwandikiye nimero ahita mbipa mpita mboniye birarangira ubundi ahita ambwira uti rero njyewe ndabona nakererewe reka ntega akamoto mviriyemo hano nzi ngo ni kirere niyo mpamvu nari mviriyemo hano mutipe yahise ahagarika akamoto ahita atega aragenda mva ninkubwira ngo amaraso yari yahagaze numvaga ndiko tutubikana nyine ni ubwa mbere njyewe nari mpuye n'umuntu gutya nkashyukwa numve ngo nta nubwo ari n'aba batipe ngo bateruye ngo bafite ngo ukuboko kwa danje ngo six pack reka ni umutipe usanzwe wogoshe bisanzwe mani narashyukwe numva ndamwifuje numva umutima ndi kuvuga uti si ubwo ko uriya muhungu yansabye iyi ntangira kubitekereza numva umwuka w'ubusambanyi unzamo uranganza numva nshaka gusambana numva nkumbuye kurongorana ndavuga uti rero ibintu bazahita ari bunatume nshobora akazi nahise nkomeza n'amaguru ujya mu kazi urumva ngeze mu biro sasa nkitangira gukora nagiye kumva mesaje irasonye kuri WhatsApp ndafungura teka ndebe umuntu unyandikiye nsanga ni wa muhungu noneho amafoto yari profile ni uburyo wamwitegereza neza nagiye kurambura nyandikiye uti se wageze mu kazi ndamusubiza uti yego nageze mu kazi umutipe aba nkubise umutoma wa danje arambwira uti umva sister uteye neza uti umve ngo nakubonye numva ndashize mvuye mu byanjye uti gusa nari nzi yuko ari kirere gusa ngeze imbere nkasanga si we nyine numvishe nyize isoni ariko ndavuga uti vrema uri umugore mwiza nta kuntu nagenda ntatwaye nimero yawe arambwira uti wari ubizi ko uteye neza mani naherukaga kumva ijambo ngo ndi mwiza ryari se buriya minsi umugabo wanjye yari atararwara nabwo wenda yakundaga kubimbwira turi kurongorana kumwe aba yaryohewe cyamuryoheye cyangwa wanjye supadipe akaba nkubise umutoma uti mugore wanjye uri mwiza ndagukunda pe uri mwiza naherukaga rero kumva iyo mitoma kera rwose umugabo wanjye akindongora umutipe rero yarabimbwiye mana we numva nongeye kwigirira icyizere numva ntangiye gusara nanjye ndamusubiza turi mwiza pe nawe uri mwiza nagukunze noneho kubera ukuntu nawe niyambere agakora kanyegereye nikubise akamekapu uriya musore yabonaga ndi umwana muto kandi ndamuruta pe yabonaga nanjye n'agakobwa kakiri gatoya uriya ukuntu wiyitaho umuntu yakoreye bakagira ngo murangana kandi umubyaye ubu umutipe yakomeje kuntereta ngo nanjye akazi tayari ubwo katangiye kunanira ariko niho ubwira ngo nirirwanye umushyukwe nari navuze uti ninaha nubwo ntarakora kino kintu ariko ndagikora nandi kuvuga uti ndibuze kwikinisha kuko rega niba narihanganye imyaka itatu ntaca inyuma umugabo wanjye n'ubundi n'itanu nayihanganira n'icumi nayihanganira ariko umuhungu yarangushije pe mve ngo iryo joro twararongoranye nyine ubu ukuntu byagenze kujya turongorane icyo gihe akazi gukora byarananiye umuhungu akomeza kunyandikira arambwira ute se byakunda ko uyu munsi nimugoroba tuza kubonana namwandikira ndamubwira se tugahurira hehe umutipe yampaye ipuroti y'ahantu mu kabari ndavuga uti rero nk'umugore ufite umugabo ntago nasohokana n'umwana nk'uriya mu kabari
nahise mwandikira ndamubwira, ese niba ushaka yuko tuganira, nta handi hantu twaganirira hatuje hatari mu kabari, kuko njyewe ndi married. Nahise mbe mwandikira ndavuga uti ibyo akomeza kumbwira byose agirira imyita abazizi ko mfite umugabo. Aratungurwa byahatari ambwira uti ufite umugabo. Ndamubwira uti yego. Hanyuma arambwira uti sorry, nakwibeshyeho, ntabwo njya ntereta abagore bubatse. Urumva mana we, numva shaki mbimbwira, numva ndababaye, ngira ngo niboneye umutipe nyine tuzajya tuhatwika basi, sha numva ndababaye. Namwandikira ndamubwira uti ariko nta kibazo, umutipe yashize iminota nka 30 aza kongera aranyandikira. Arambwira uti ariko rero wa mugore we ntubwo uri married, njye ndumva wakomeje kumbuza amahoro pe, basi se urashaka duhurire hehe? Wansanga mu rugo se tukamenyana birambuye? Ndamubaza uba hehe. Arambwira uti ntuye i Remera n'ubundi. Noneho numvishe n'undi ari muri hafi ya karitsiye y'iwanjye. Ndamubwira uti nta kibazo, ahubwo nagusanga iwawe tukaganiraho kugira ngo ngusange hehe mu kabari. Umuhungu mana uko yanganirizaga njye numvaga nta rundi rukundo nari mufitiye. Oya, kuko mfite umugabo nkunda nubwo atandongora, nta handi umutima wari uri. Nari ndi gutekereza cya kintu numvaga kiri kunkoraho, nkimajina kiramutse kiri kundongora sha uko byaba bimeze. Ubwo umutipe numvaga mbese mfite umushyi wo kwepe, kandi nkumva nishimiye kwandikirana nawe. Ubwo naramwandikiye ndamubwira uti naha nimugoroba. Umuhungu yarambaje uti surangiza akazi ryari? Ndamubwira uti nkarangiza saa 12. Umutipe ati kari kera se, nta kuntu wakihangana basi akarangiza nka saa 10? Naramubwira uti ndaza kugerageza. Mani niriwe mu kazi ariko nkora umutima utari hamwe, nkora akazi vuba vuba ngira ngo ndebe ko saa 10 naba nakarangije, kuko natekerezaga nkavuga uti uriya muhungu ubwo namubwiye ko ndi mariye, nawe nta kindi ari gutekereza ari kuvuga uti murongore gusa, kuko nababa yumva katapfa kunkura ku mugabo wanjye. Ubwo ibyo byarabaye, urumva mani satani yari yangendereye, umve ngo numvaga nta kindi kintu nshaka, nta n'ikindi nashakaga kumva uretse ibigambo by'ibishegu, kumbwira yuko ndi mwiza, kumbwira ko ashaka ko duhura. Nibyo gusa nashakaga. Nakoze akazi vuba vuba saa 10 nari nkarangije. Saa 10 noneho nafashe telefone gutya ndavuga uti umutipe ngiye kumwandikira mubwira uti ko nari ndangije akazi, wowe wasoje. Umutipe nagiye kumwandikira message neza nyifata fone nsanga amaze kunyandikira. Arambwira uti se ko saa 10 zigeze ngiye nsoje akazi, wowe waba wasoje? Nahise musubiza uti nanjye ndagasoje. Umuhungu ahita ambwira uti uri hafi na hehe sasa nzi nkurebe. Ndamubwira undebe gute se, uti mfite transport nzi ngutware mu modoka, wikwirirwa ujya gutega bisi cyangwa moto? Ndavuga se umuhungu afite imodoka cyangwa ni akantu ko kunyemeraho? Nahise murangira hafi yo ku kazi aho yansanga iminota 10 yari ahageze. Nasohotse ku kazi amasaha yo gutaha atararangira, ndagenda ndasinya gusa kuko akazi kanjye nari nakarangije, nanjye nagakoze vuba vuba kugira ngo nihurire n'uwo musore. Naragiye njya muri iyo modoka y'uwo muhungu arantahana, tugiwe. Urumva tugiwe, tugenda tuganira, gusa numva namukunze, numva mbese nyine nabaye nk'umusazi namukunze byahatari. Umutipe twagiye tuganira agenda nawe ankoraho, ankora ku matako, anganiriza bisanzwe. Turagenda tugira ahantu ku gipangu, arasohoka arifungurira yinjizamo imodoka. Bora ni mu gipangu cyiza nyine tu cyiza byahatari. Mutima ndarusi mutipe ahana nzanye kubona ni mumbyeyi, mutipe utega bisi yababa muri iyi nzu akabasha kuyiyishyurira? Bitekerezaho ariko sinabitindaho ndinjira. Urumva ndaza, mutipe arambwira uti ni karibu hano ni iwanjye, nta nubwo nkodesha, ni inzu yanjye, wisanzure rwose aha ni iwanjye. Ndamubwira ni inzu yawe? Arambwira uti yego. Ubwo twarinjiye ariko njye numvaga nashaka kutuganira ibintu byinshi, njye numvaga nshaka yuko anyirongorera nyine nta kindi kintu nashakaga. Twarinjiye, tumajije kwinjira, mutipe arambwira uti wambare nka kwita kirere ko ndi kubura igihe ndi kwiyogerwa nka kwita kirere. Narambwira uti nyita kirere nta kibazo, n'ubundi numvaga mu mutima atari ngombwa ko amenye izina ryanjye. Umutipe yarambwira uti basi nk'umuntu twahuye mu gitondo gusa
ngwino ongera unsohoze mani. Narahagurutse umutipe turahoberana, umva ndamuhobera kumurekura birananira, turahoberana turahoberana, ubwo uko nari nashize nawe niko yari yashize, iyi nawe yari yankunze, turahoberana turahoberana kurekurana biranga, urumva nitwarekurana. Abuze ikintu cyose gikurikiraho jyaba kumuhoberana n'umuntu ugahita utangira kumanura intoki umukarisa aho kugira ngo umurekure, ahubwo ugahita utangira kumukarisa. Umuhungu twahise dutangira gukarisanya muri ako kanya, urumva twahise dutangira gukarisanya, urumva mani kumurekura byaranze neza, wagira ngo ni nka rukuruzi yari mfashe kumurekura biranga, urumva. Umutipe nawe mbona arandebye aranyitegereza, arangije arambwira uti ese niba ntakugoye mbasa wambwiye izina ryawe rya nyaryo. Ndamubwira nitwa Ange. Ange ambwiye ati Ange ko numva ndi kugukunda ndabigira nte, kandi ambwiye yuko ufite umugabo. Naramubwiye uti rero nanjye ndi kukwiyumvamo, gusa ibyo reka tube tuburetse turaza kubiganiraho nyuma. Ndumva muri aka kanya rwose ndimo kugusabwa pe, sinzi ibintu byambayeho, ndumva ngufitiye irari. Ubwo nkiri kuvuga utugambo twinshi nashe dusa umuhungu yanshakiye iminwa ntararangiza no kuvuga, ibaze abaransoma mve ngo ntiturarekurana, sindanicara n'umuntu ibe basi ngo mbanze nduhuke mpumeke wapi, turacyafatanye. Umuhungu yahise ansoma nigi minwa, aransoma noneho nanjye ubwo mpita ntuzanshyira umutima hamwe, ndavuga uti nanjye umutipe reka musome. Twatangiye gusomana turyana iminwa, urumva. Mana we, mbega imyaka itatu yari iciyemo ntakora ibyo bintu we, numva nari mbikumbuye handi ukora ibintu bikakuryohera, umva. Kuva nakitwa Andrew uriya munsi niwo narongoweho, nkavuga utumva ndarongoye pe. Twaryanye iminwa turasomana, noneho ndirekura nkajya mufata umunwa wo hasi, nawe uri kuri umutipe nkahita mfata uwo hejuru. Nawe ngo ni uko nyine azi gusomana kubi, umva arabizi arabizi, ni wa muntu nyine mana wagira ngo mu kanwa ke harimo nk'amavuta, aba yanyerera anyerera ahita afata umunwa umwe ahita arekura afata undi, mbese ukumva ibintu biri simufu biroroshye biryoshye, umva. Twaryanye iminwa umuhungu arandigata, ndavuga uti karabaye arandigata, noneho umva akajya ansoma agahita ampa ururimi nyine yari afite mu kanwa horoshye. Twarasomanye mani kwa kundi usomana n'umuntu ukumva ntimwarekurana, twarasomanye ndamusoma noneho kubera yuko njye ntari mbiherutse, numva nari mbikumbuye wa muntu gutamira iminwa y'umuntu, noneho yari afite iminwa binini ukuntu. Naramusomye ndamusoma nawe aransoma, turarigatana hashize akanya, umuhungu atangira ku sinzi ukuntu yamanuye ibiganza gutya abanshakiye amabuno barayakanze, iyo baba we ibyo bintu byose ariko umugabo wanjye yarabinkoreraga, ariko nari maze igihe numva biraryoshye, numva ni byiza. Mutipa nkanda amabuno, ubwo atangiye kunkanda amabuno umuhungu ashyukwa vuba shaho, umva ashyukwa vuba ako kanya yakabanda yegutse gutya nyireba iti ihagarara gutya. Ubwo sasa imaze guhagarara rero guhoberana biba bigoranye, iyi ni ndende cyane, guhoberana twegeranye biba bigoye, icyo nahitaga nkora nanjye nahitaga nsa nk'uri kuyishyira hagati y'amatako, umva. Twarahoberanye turakarisanye, umuhungu ntangira kumukorakoraho, uzi ikintu yahise ankorera, yahise afata agapira nari nambaye yegera atya akankuramo, tugihoberanye ntaricara ataricara ankuramo agapira. Amaze kunkuramo agapira wibuke ko ari umuntu twahuriye mu nzira tutaziranye, umva sindamenya n'izina rye pe wapi, nta nubwo nibukaga yuko mfite umugabo ndi busange mu rugo. Oya niyo mpamvu nakubwiye ngo Satani yari yangendereye ubusambanyi, nari mfite irari numvaga kiri kundya, umva. Ubwo umutipe abankuyemo agapira, amaze kunkuramo agapira navuga uti nanjye reka ntangire nkwambure, ndatangira mufungurira ya shati y'umukara yari yambaye nyimukuramo nawe nkuramo agapira. Muhungu akireba ibere arambwira uti ye none se ko ufite amabere gihagaze warongeje, ndamubwira uti wapi, ndamubwira uti cyane rwose narongeje pe mfite umwana w'imyaka 7. Umutipe abamfunguriye isutiye
mbuza umuhungu uzi gufungura isuti ataraguhindukije wapi ari romantike bayikoyemo ayijugunye hariya ako kanya aca bugufi ubwo nanjye narangije kumukuramo ishati aca bugufi atangira kunkomba ku mabere mane numvaga umushyukwe wanyishe numva ninda gusara nge numvaga nashaka yuka nankarisa kuko umushyukwe wari wahereye mu gitondo ahubwo nge numvaga yahita arongora ibyo binda bireke ubwo yaramfashe arampindukiza arambwira ngo reba imbere yanjye nye ndeba imbere ndeka kumureba imutera umugongo umuhungu abagize atya amanuriye ipantaro gake gake amanuriye kora yikuyemo uko mu kumanuka ari kuyimanura ngiye kumva numva mpaye ikibizo uko kibonusha ari romantike mutipe yankuyemo imyenda yose yose buri buri ngeko nari namukuyemo ishati yonyine ubwo nawe nahise ngira gutya amufungura umukandara mukuramo ipantaro Mani yari yambaye boxer za boxer ziba zifite akantu nyine kameze nk'agapesu umuntu ashyiramo wenda igitsina agiye kunyara igitsina cyari cyaciyemo cyasohotse niyo mpamvu cyari kiri kwigendera uko kibonye ubwo njye namanuye ipantaro mpita nkubitana n'igitsina cye gutya cyasohotse muri box umva nagize ngo ndimo kurota erega kuva nyine umugabo wanjye kuva yarwara we nta nubwo akajya akeguka nyine byabaye bibaye iyi ndwara ye yaramukunnye ntago yashyukwa iyi niko ameze nyine niyo yabishaka ute ntago yahagarara ntago nahirukaga kubona igitsina cy'umugabo gihagaze gutyo ubona ingano yacyo neza ubona cyashizeyo narayirebye kwihangana birananira ntitaye ko ari umusore nduta umva nahise nyicakira gutya mu ntoki bitanyitamira nari mfite irari nahise nyitamira ndayonka ndayonka umutipe arasara umutipe arambwira uti ibyo bintu urabizi anje narayonse pe narayonse nari nyifite inzara ariko mu mutima nkumva nyine mfitemo akantu kari kunshira urubanza ndi kuvuga uti basi yaba ari umugabo wanjye yaba ari umugabo wanjye kuko umugabo wanjye buriya ndamukunda cyane ndamukunda ndavuga uti yaba ari umugabo wanjye narayonse ndayonka ndayonka umva ndavuga uti mbega umutipe uryoshye ako kanya umutipe yamfashe akaboko arampagurutse ndahaguruka arangije arambwira uti si urebe ibintu nkoreye nawe ugiye kureka mbigukorere nanjye nyine ngansise ndavuga uti nahise mubwira uti none se ubwo nibwo nahise mubaza uti witwa nde nahise mubaza uti none se harya ubundi witwa nde kuko najyaga kuvuga izina nkaribura arambwira uti nitwa Jeremy ntangira ndamubwiye se Jeremy waretse kwirirwa ubikora ko numva ameze nabi twakirunguraniye urumva nayo mubwiye duhagaze aho ngaho nyine mu ntuzi arangije ahita ambwira uti ubundi vayo nkwereke katujye mu cyumba abamfashe akaboko ubwo twese twabunuje twambaye ubusa ariko yari yambaye nyine boxer uretse ko n'ubundi igitsina nawe cyari kiri hanze yamfashe akaboko arantwara anjyana mu cyumba cye urumva tugeze mu cyumba yahise afata telefone yarambwira uti buretse hari umuntu ngiye kwandikira akamesaje wo ku kazi uti kumba ubwo yari agiye gufata fone ngo agire ate antege kamera njye sinabimenye urumva umuhungu arangije umutipe bw'icyabaye twageze mu cyumba mba ndyamye ku buriri umuhungu abanje hejuru mana ari kujya ndeba nkabone ni mwiza ntareba inkoresho y'uburyo ihagaze nkumva ndi gusara kurushaho ikintu nakoze nahise mfungura amaguru mbese muha karibu pe umuhungu yanje hejuru buhoro buhoro araza arandeba arambwira uti anje koko utambeshye ufite umugabo ndamubwira uti mfite umugabo umutipe mbona ashatse no kurira arambwira uti mani ntabwo nzi ibintu biri kumbaho n'ubwa mbere nahura n'umuntu mu nzira nkumva mise mukunda uti ngiye ndumva ntanashaka no kukurongora kuko ntago ari cyo nagukundiye mwumve numva atangiye kubivanga kuko ngewe nibyo nishakiraga nishakiraga ko andongora nta bindi nashakaga umuhungu mbona yagiye mu rukundo mbona bya nyabyo umutipe uzenga amarira mu maso aba yagukunze ubwo nahise mubwira uti sheri reka tubikore ibindi turabiganiraho nyuma njyewe nari mfite irari ryo gupfa umuhungu ikintu yakoze yanje hejuru nta nubwo nigeze ntekereza agakingirizo wapi yarayifashe gutya ayinjizamo cyari cyarese wa muntu we ni ukuri ibaza umushyukwe nirirwanye umunsi wose
nari nashyukwe bya hatari. Umuhungu yahise ayishyiramo aratangira arandongora. Yayishyizemo umva nahise nasama ndasakuza ndavuga uti ibi ntibibaho. Arambwira uti ubaye iki? Ndamubwira uti maze imyaka itatu ntarongorana. Arambwira uti yego. Ndamubwira uti yego. Niyo mpamvu ndi kumva ari ibintu bitabaho. Byari biryoshye. Uzi gukora ibintu bikurimo. Byari biryoshye. Sinzi uburyo nabikubwira. Umutipe yayishyizemo gucya gicumita rimwe ndavuga uti ibi n'ibiki mwaka byaramye. Agicumita kabiri ndavuga uti ibi n'ibiki. Umuhungu yarandongoye ndishima ndaryoherwa. Umva ngira ngo ni nka maji. Iyi kwa kundomba wagira ngo uri nko mu ijuru rito. Iyi byari biryoshye bya hatari. Ibyo byaje kurangira ndarangiza na wararangiza. Icyo gihe umutipe we yari yasaze yankunze byo gupfa. Ibyo byararangiye nyuma ndabyuka ndamubwira se Jeremy ku bwije saa kumi n'ebyiri nyine zari zigeze ndamubwira uti sinataha. Arambwira uti rero Ange niwe wabuze ngo turyamane kandi kamwe kishe umugabo n'ubundi ubu nasigara nabi reka nkukubita kandi ka kabiri ntago kari butinde. Ubwo ngiyo narangije byibuze turi mwinyima numva bihagije si ngombwa ya kabiri. Nahise mubwira uti niye positeri tumurangiza vuba ku buryo bitari butinde. Arambwira uti mpa akinyuma. Akinyuma ariko ni kumwe akinyuma yansabaga ni uguhagarara hasi nkunama ku gitanda akandongora nyine n'abaturutse inyuma ariko mfashe ku gitanda. Yakubise akinyuma ndavuga uti mega positeri ntago nari mbikumbuye pe. Reka twambaye imibiri. Umuhungu yarandongoye akinyuma minota ingahe bararangije arangiza abishaka kuko iya mbere yo yaratinze. Ibyo birangiye numva nanjye ndamwishimiye ndamukunze cyane ariko nk'umuntu ufite umugore ntabwo nashakaga kubyegereza umutima cyane. Muhungu naramuseze ndamubwira turakoze cyane reka nahe ndanabimwereka ko nta rundi rukundo nataha. Umutipe twatangiye kujya ducata gake gake hashize icyumweru naje gusubira iwe. Umugabo wanjye nye ntiyarabukwa naje gusubira iwe. Icyo gihe umuhungu yari yanteze kamera. Icyo gihe nsubira iwe amfata amashusho urumva. Icyo gihe ntabwo twagize ibihe byiza ariko ansaba yuko twakikundanira. Icyo gihe yarabinsabye rwose arambwira ati Ange ko numva namaze kuba nk'umusazi ubundi ko nta nubwo njya nkunda n'abagore bafite abagabo utari ko sinzi ibyo wampaye waretse tukikundanira. Niba n'undi mugabo atakuryohereza ukamureka. Numva atangiye kuzana ibintu bisekeje ndambwira ati ibyo ntabwo byakunda. Arambwira ati Ange njyewe naragukunze ndashaka kurekura umugabo wawe akaza tukibanira. Mfite inzu mfite amafaranga mfite akazi nta kibazo na kimwe mfite nkazajyana kurongora neza. Umuhungu yatangiye kugira intambara ndambwira ati hoya mfite umugabo mfite n'umwana ntabwo byakunda. None ikintu cyabaye nyuma y'icyo gihe umuhungu naho yatangiye kunyandikira mesaje z'urukundo atangiye kugira intambara ndavuga utere uwo mutipe we nubwo urongora neza ngiye kukwicaho. Umuhungu naramubrotse kuko nta rundi rukundo. Nyuma yo kumubloka umutipe yatangiye kungendaho finali aza kugera mu rugo. Rumbaza uko yaje kugera mu rugo anamenyana n'umugabo wanjye sinzi nyine iyo umuntu yakwinjiriye ntiyabura hamushakira yamushakira no mu nzira yamushakira hari hose bakaza baganira bakaba inshuti batangiye kuba inshuti. Bahashize igihe baza no kujyana mu kabari. Umugabo wanjye akanambwira uti hari umutipe w'umuteranyi niboneye w'umwana mwiza simenye ko ari wa wundi. Kera kabaye baje gusohokana ngo bajye gusangira. Uwo mugabo yanamubwiye uti nanjye mfite umugore ndashaka ko uzamubona nyine bamaze kuba inshuti cyane mpageze nsanga ni wa muhungu nigira nk'aho tutaziranye. Umutipe nyuma tuvuye aho yanyandikiye mesaje arambwira uti waramburutse ariko ngiye kugusaba ikintu cyoroshye basi reka kumbera umugore reka dukomeze tube inshuti bisanzwe ariko ujye ureka turyamane kuko nutabyemera njyewe nafashe videwo turyamanye nzayereka umugabo wawe. Niwe wansajije niwe wansanze nifitiye amahoro uraza uransaza utuma nkukunda none njyewe ntagushaka kunkunda. Ndavuga uti karabaye. Umuhungu arambwira uti ejo ku cyumweru uzaze undebe turyamane umurongore ndagukumbuye. Ngaho reka kubana tubireke kuko nabonye umugabo wagukunda ariko uzajya umpa niba usaba ntume nzabimubwira. Aho tuse ibibazo mani
Babariro ngira inama, uwo muhungu mukorera iki? Ko numva agiye kunte. Ego mana, ku cyumweru sinari bubigire, nti nagiyeyo. Nagiyeyo ejo bundi ku cyumweru rwose ndagenda ndakimuha, turabikora biranaryoha. Ariko arambwira uti njye naragukunze. Njye namubwiye uti waretse ibintu bikarangirira ha. Iyo kururu uri kuzana mu rugo rwanjye ko ntayikunze, utazansenyera. Muhungu arambwira uti naragukunze pe, ntaho uzanshikira. Naragukunze, uraryoshye, naragukunze, nutazajyuza ku cyumweru njyewe nzabibwira umugabo wawe, kandi mfite na videwo abyibonera pane byo ku magambo. Ntambwe se iyo videwo iri hehe? Yanyeretse pe, arambwira uti ushobora gukeka ko iri muri ino foni, ariko mfite kopi nk'igihumbi n'ahandi hose. Mana we, nahise nsanga naritaye mu mutego. Nahise nsanga mani nka kira kihungu gifite ikihe kibazo. Nahise nsanga narishyize mu mutego nkahibaze ubu ngo buri ku cyumweru nzagenda njye kumuha. Mbwire n'uwo muntu usigaye ari inshuti n'umugabo wanjye, ubu bizarangira bite? Barongere inama, ni ikihe kintu nakora cyatuma uyu muhungu ancikaho burundu tukarangirana? Niyo byaba ari ubugome basi, mbumukorere ahita ancikaho. Nashatse kumwiba telefone ariko yambwiye yuko videwo zifite ahantu henshi, ngo kuri flash, ngo hehe na hehe, ngo kuri Google. Yambwiye ko yazibitse ahantu henshi ngo kopi iyo videwo. Mbwira ni iki namukorera? Shareka kumbwira ngo nicare ngo mbone, nuse mbone iki njyewe? Reka nanjye ndi umuntu, reka kunshira urubanza ngo narasambanye. Nanjye ndi umuntu, mbarongere inama nk'inshuti yanjye, ni iki twakorera uriya muhungu? Kuko ndaremerewe pe, ndaremerewe, ntabwo nifuza kuguma kuryamana nawe, kandi mfite umugabo wanjye nkunda.